wikangwa n'ibyo ngibyo, wikangwa n'abo ngabo bakuzaniye incamugongo, wikangwa n'abo ngabo bakwereka ko byarangiye. Wikongeye kubona mbona wahinze uburo arambiwe umubagazi kuko ari kwitiranya uburo buzima n'umutsina, araba umurimo wayo, ije kurengera umurimo wayo. Ireba ibyo byose ikabyitegereza kuma ngo Mana we, Imana ntabwo yakakira icya 10 cyawe cy'amatayi, nta nubwo Imana yakakira icya 10 cyawe cy'imbavu. Icyo Imana ishaka ni umutima wawe. Impamvu iryo cyazo gito kigeragezo riteretse mu rugo, rigaterekwa ku buriri, rigaterekwa mu ba, ni ukugira ngo wuzuzwe imbaraga n'Imana, ikongera igihe cyo gukora, ikongera igihe cyo kubaho, ikongereye igihe. Nubwo wari wakincamugongo, ariko Imana irambwiye ngo ikongereye igihe. Aho abantu badashaka, aho babona birangiye, aho ngaho we hanurira urugo rwawe, hanurira umuryango wawe. Bizari byaranze, wabonaga bimeze nk'amagufwa yumye, ariko aka kanya kiri imbaraga zo guhanura. Imana imbwiye ngo hari ikintu ikoze gikomeye cyane, babyakire ntibabyakire, hari ikintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Ndumva nuzuye imbaraga z'Imana, ndumva aka kanya muri nge hari ikintu Imana igiye gukora. Amahoro nibane namwe mwese mudukurikira kandi mukurikira channel Umuremyi TV, Ibyizerwa TV. Turabashimiye cyane kandi turabakunda mwebwe mutuye mu Rwanda, mutuye hatandukanye mu mpande zitandukanye enye, mu majyaruguru, mu majyepfo, uburengerazuba n'iburasirazuba n'umujyi wa Kigali. Mwese turabashuhuje, namwe muri diaspora ahatandukanye, abavuga ikinyarwanda n'abatakivuga, mwese turabashuhuje. Namwe abari kwa muganga murwaye, mwihangane, Imana irabakiza mu izina rya Yesu. Muri uyu mwanya rero tugize amahirwe yo guhura n'umukozi w'Imana. Reka tumwakire muri uyu mwanya, noneho adusuhuze, asuhuze n'abakunzi bacu. Murakoze inshuti z'Umuremyi TV, turabashuhuje. N'abambonye aribwo bwa mbere turabashuhuje, Imana ibaha umugisha. Amazina yanjye nitwa Nsabimana Byiringiro, ndi umugabo, nkunda gusenga, Uwiteka duhana umugisha. Imana ishimwe. Reka noneho udusengera Imana mbere yo kugira ngo twinjire mu kiganiro. Imana y'ibambe nyinshi, Imana ifite imbabazi, Imana ibabarira ubwoko bwayo, Imana yacu bwite, Uwiteka wera wa Isiraheli, Umuremyi wacu, yo igisubizo cy'abagutabaza bari bo bose. Uwiteka byishimo by'abera, twongeye kugushima uyu munsi wa none kubw'imbabazi watugiriye zo kuba duhumeka umwuka w'abazima, kubw'imbabazi wagiriye abari mu bitaro, kubw'imbabazi wagiriye abarushye n'abaremerewe. Ijambo ryaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe ngo nimuze munsange ndabaruhura. Natwe tuje turushye, tuje tubabaye, nunyemerere utubera ibyishimo, utubera imbaraga, utubera umutaka, utubera ubwihisho. Nunyemerere Mwami, utubera umurengezi. Uha umugisha abagiye kumva ijambo ryawe, uha umugisha abagiye kudukurikirana, uha umugisha Mwami n'abatwakiriye, kandi buri umwe wese mu ruhande rwe uhagarare mu ruhande rwe. Urakoze mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Hari iyo turebye, hari abavuga ubutumwa cyangwa hari abahanuzi baza guhanura kuri YouTube, ariko bamwe bavuye mu byaha, mu busambanyi, mu biki byose. Nkawe ubwawe iyo ubirebye, cyangwa birashoboka ko waba utabizi, wenda reka ubimenye ubu, wowe ubwawe iyo ubirebye nk'umuhanuzi ubyibazaho gute? Wumva bimeze bite? Wumva wagira inama abavuga butumwa bakorera kuri YouTube iki? Ni byiza, murakoze. Ariko hari ijambo uvuze mpita nuzura umubabaro. Umuntu umwe bitaga Feniyasi yagize ishyaka ry'umurimo w'Imana, ngo basambaniye mu nzu y'Imana ahita yegura inkota, ahita zibatera. Sibyo? Reka tuyite inkota nta kibazo. Ahita bica. Imana ireba umutima afite, iramushima, imushimagiza mu bandi. Rero hano ntabwo ari mu isoko ry'imburamumaro. Oya, kuza hano ntiwazana atari isezerano, ahubwo bari gukoresha isezerano nabi.
ngiye kuvuga ibintu bibiri buri wese antega amatwi abyumve. Umugisha utandukanye n'amahirwe, sibyo? Uyu Loti wakurikiye Aburahamu yagize amahirwe y'ubutunzi, ariko Aburahamu ntiyagira amahirwe yo guhabwa umutungo, ahubwo we yanaranyagwaga, sibyo? Ariko agira umugisha wo kuvugana n'Imana. Imana iramubwira ngo mwana wanjye, nubwo bimeze gutyo, va muri aba bakurwanya, ujye kwa so, va kwa so tera ugende aho nzaguhera iki? Umugisha, sibyo? Rero ni ukuvuga ngo mw'uyu murimo cyangwa se mw'irivuga butumwa ryo ku mbuga nkoranyambaga, dufiteho ba Loti bakurikiye Aburahamu, sibyo? Umugisha Aburahamu azagirira hano kuri YouTube, umugisha Aburahamu azagirira ku ivuga butumwa, ntabwo ari wo Loti azahagirira. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Twongere tubisubiremo. Umugisha Aburahamu azagira, umugisha uzagira, ntabwo ari wo wagukurikiye azagira. Rero uyu Loti yagize amahirwe y'ubutunzi, ariko abura umugisha w'Imana wo kugira avugweho n'Imana ko Imana izabitindaho. Ariko Aburahamu Imana iravuga ngo agasozi kose uzajyaho nta cyatsi kiriho nzakamezamo umugisha, sibyo? Muri iyi minsi rero hari abari kuza ahangaha batabwiwe ko Imana izahabahera umugisha. Ni ibi turi kubona, gusebanya, kwandagazanya. None ntabwo twakwibaza ko izi YouTube zaba ari Satani washatse kugira ngo azishyireho, akaba atari umugambi w'Imana? Ariko ni gute muvuga ngo ni Satani? Ari imigambi ya Satani. Ikibi, none se nasomye ijambo rirambwira ngo irema amakuba, sibyo? Ikarema n'iki? N'umunezero. Byaremwe n'Imana. Ntagagire ukubeshya ngo ntabwo byaremwe n'Imana. Gute se bitaremwe n'Imana? Byaremwe n'Imana. Yego. Ubwo nuko ko byaremwe n'Imana. Ibi bya YouTube si abantu babiremye? Bahawe ubushobozi nandese. Bahawe ubushobozi n'Imana. Ariko zikibi muri kubona none ahangaha byahozeho kera. Gutese. Reka nkubwire. Kera ba nyogokuru, ba sogokuru hari ibipantaro bambaraga binini ritaratsi hano. Ubu irapantaro kujya kwigurira henze. Sabyitaga pate. Urakoze cyane. Urumva umuntu ukuze. Noneho Rumbiya, ubu ngubu ishati yo muri Rumbiya irimo twatora twa karakaro. Ira shati irahenze. Ira kabutura, ira jipo irahenze. Sibyo? Ibi muri ukona biri kuza ubu ngubu. Za nyogosho z'abame ba kera ntukona abasitari bari kuzishiraho se. Ni ibihe biri kwigarukamo. Yego. Byahozeho, ahubwo twebwe biri kubaho, ntituri kwakira ibyo bihe. None se bakozi b'Imana muri kutubwira ubutumwa, mukatubwiriza, noneho ugasanga noneho abandi baratubwiriza, mbese baravuga ubutumwa butabare imbuto zabo, ukabona ko zitandukanye n'ibyo bavuga. Mwebwe ubwanyu noneho ugasanga baravuze ngo abavuga butumwa, nta muvuga butumwa kibaho ubu ngubu, bose nabo guteka imitwe. Gute se uwo muntu bivuga sinzi ikibazo afite? Niko batubwira mu makomenti bavuga ngo nta muvuga butumwa kibaho, bose nabo guteka imitwe. Mbese wabuze uvuga kuvuga. Kuko nigeze nsoma ijambo, aburangiye nkunda ijambo, sibyo? Urabareka bakavuga, kiwabahakanira kutavuga, sibyo? Weho uzi icyo ushaka, ni weho uzi kuri umukristo. Nigeze ahantu mvuka cyase nakuriye, nigeze mbona umurima w'uburo, sibyo? Uyu murima w'uburo hari icyatsi bita umutsina gisa n'uburo. Kiriya cyatsi kiba gishishe iyo cyameze mu buro, sibyo? Iki cyatsi kigira imizi ikomeye, ndetse kimera nk'uburo ariko ntigisambura nk'uburo. Ahantu bitandukanira iyo uburo bushiramo intete, ariko cyo ntabwo gishiramo imbuto, sibyo? Iki cyatsi kiba gikomeye. Rero nigeze mbona mwiyerekwa, mbona umuhinzi w'uburo yohereje umubagazi mu murima. Yohereje umubagazi mu murima ngo arandure bwa cyatsi kiri mu buro, ntiyakirandura, ahubwo arandura uburo kuko bwari bunanutse, ariko umutsima ushisha. Bishatse kuvuga ngo iki? Aba bari gutukisha izina ry'Imana babavuga butumwa,
barashishe nta wabavuga umutsina muri korari kuko ufite ijwi ryiza ryo guhogoza nta muntu wamuvuga ari umusambanyi uwo ni umutsina ahubwo wa wundi w'umukristo w'umukiranutsi ni uburo burarenganywa arananutse mu mufuka arananutse ku gihagararo ni gute si uwo muntu atazasuzugwa ariko ngiye kubona mbona wahinze uburo arambiwe umubagazi kuko ari kwitiranya uburo buzima n'umutsina aravuga ngo nge ndimanukiye nje kubagarira uburo bwanjye nkabwira buri muntu wese nkavuga ngo wikangwa n'umutsina uri kubona mu murimo wikangwa n'umutsina umuntu aragusumbisha kubw'ifaranga afite kubw'icyari cyo ntabwo avugwa nibyo turi kubona mu nzego ahantu hose kubw'uwariwe kubw'ahavuka kubwa famiye ntavugwa ari ikizi kuvuga kuri ibyo byose itegereza ibyo byose ireba umurimo wayo ije kurengera umurimo wayo ireba ibyo byose ikabyitegereza nigeze numva indirimbo ngo dore isarura rirageze icungurwa rirageze igisa n'upfu kiva mu masaka wishushanya ave ku murimo igiti cyumye kigiye kuva mu biti bibisi urakoze imana iguha umugisha reka noneho tukwakire uvuge icyo imana yagushyize ku mutima kugira ngo ubwire abanyarwanda tumije mbabara ariko mbabaye umunezero cyangwa se mbabajwe n'ibi ngibi mbajije nta muntu utabyibaza numva nta muntu utabyibaza biragoye nigeze njya ahantu umuntu arambwira ngo agakiza ni ku mutima ndatinya ndabwira ngo yewe sha gute umbwiye ngo agakiza niko muri kutubeshya warangiza ukajya gusirimba hariya ngo icya 10 cy'imbavu icya 10 cy'amatari kandi hari ugikwiye warakimwimye hari indirimbo ngiye ntabyina ninde ugikwiye abo mbwiye parabisi none ikindi kintu cyanshekeje sibyo akitakuma ngo mana we imana ntabwo yakakira icya 10 cyawe cy'amatayi nta nubwo imana yakakira icya 10 cyawe cy'imbavu icyo imana ishaka ni umutima wawe wibeshya abantu umusore umwe yigeze avuga ngo koza minus ko koza atambiwe muzi kwinyuraho mukisiga mukambara neza ariko imitima yanyu ni mibi ntabwo mutunganye mu mitima mwese dutunganye mu mitima umuntu arambwira ngo agakiza ni ku mutima nta gisabo cyacunze kitajya kiribora ni gute ari mu mbeshyi nta gisabo reka ngasubiremo nta gisabo cyacunze amata kitajya kiribora wabibonye hehe igisabo cyacunze amata kitaribora igisabo cyakozemo amata kiraribora kandi n'akajerekani kagiyemo amata karameneka oye karahumura urakareba ugahita uvuga ati aka kajerekani kakozemo amata ayewe ibyo muri kubeshya iyitegereje yera y'amahoro izabagaragaza reka dukomeze ikiganiro murakoze byari bije ariko hari icyo tugambiriye kuvuga muririmbyi yigeze avuga reka ngasubiremo avuga ngo mvuguta ngo inkamba zinshure ngo inkamba zimvemo ngo impindure icyuma gicyaye shushanya uri kuvuguta umwenda w'umweru uri gushiraho agasabune uri kugira gucya wanze kuvamo none nawe uri kuririmba ngo mvuguta ngo inkamba zimvemo ngo impindure icyuma gicyaye uhora ukoresha ubundi njya ahantu navukiye nahabonaga ikigega nkahabona n'icyazo sibyo icyazi cyo ryavugaga mu mbuga kandi urugo rukuze rwose ubona icyazo mu mbuga iyo utaribonye ku marembo uribona mu gikari sibyo icyo rya cyazo rivuga ngo ni ukuvuga ngo icyuma kigimbye cyo mu rugo cyose gikozwaho kigasubirana ubugi impamvu iryo cyazo y'icyo kigeragezo riteretse mu rugo rigaterekwa ku buriri rigaterekwa mu ba ni ukugira ngo wuzuzwe imbaraga n'Imana iri gushaka kugucyaza si wewe ubyiririmbira se ngo gutaha ngo ucure ngo impambazi ariko ibaze kuvuguta hari ukuntu bavuguta guca bacaniye icyuma kigacyo barangiza bagakubitaho runubi yihanganira iyo kinubi rero none Imana ikudukubita kinubi tukarira yari yabakubita se
reka twivugire ijambo ry'Imana. Nagambiriye kubwira buri muntu wese unteze amatwi nk'uko Uwiteka yabintumye. Hari umuntu wambanjirije mw'ibi bintu nakita nka sogokuru n'abasogokuruza, ngo n'umuntu bitaga Ezekiya, ngo yigeze asenga Imana, avugana n'Imana, anezeza Imana, sibyo? Ngo ariko yoherezwa umuhanuzi aramubwira tumva rero ngo ni Yesaya wagiyeyo, ngira ngo ajyayo, arangije aramubwira ngo raga ibyawe ugende kuko ugiye gupfa. Ezekiya arabireba, arangije avuga ati ariko se ndapfuye Mana, ibyo wanyemereye ndabibonye, ndapfuye ibyo wampaye ndabibonye, ese ndapfuye abana banjye ndabareze Mana koko unyishe iki gihe? Ngo Ezekiya arangije arasenga, yegera ivure. Imana irambwiye ngo wikangwa n'ibyo bari kuvuga, wikangwa n'incamugongo, egera ivure kuko Imana ije kubana nawe. Waretse tukayasoma ari he? Nishaka ko areke turahavugaho turahagaruka. Aravuga mukanya. Ngo yegera iki? Ivure. Yibutsa Imana. Ikintu kibabaje Imana nuko turi kwigwanira tutibukije iki? Imana. Yibutsa Imana ngo Esaya yageze mu nzira yumva ijwi ry'Imana yamubwira ngo subira hahandi watanze incamugongo, umubwire ko numvishe gusenga kwe, ko mwongera igihe cyo kubaho. Wikangwa n'incamugongo, wikangwa n'abari kubikubwira. Havuga ngo umuririmbyi yavuze ngo abo ngabo nibo bazagwa. Havuga ngo have wabwoba. Ezekiya asenga ashize ubwoba, Ezekiya asenga ashize amanga, Ezekiya arase. Ese we uri gusenga ute hejuru y'incamugongo wumvishe, hejuru y'ibyo wabwiwe, hejuru y'ibyo ukubona iwawe? Imana yambaje ngo uri gusenga ute? None ko harimo abantu bari kwibutsa Imana imirimo kandi batayifite, bagasigara ku nkovu z'imiringa ariko atakiwambaga. Bakatubwira imisozi bazamutse batakizamuka, bakatubwira ibyo bakoze batakibikora. Abo ntabwo ndi kumwe nabo. Umuririmbyi yavuze ngo have wabwoba wenyihorere. Ezekiya yasenganye umutima ukomeye, havuga ngo sinkanzwe nuko bambwiye ko ngiye, sinkanzwe nuko banyeretse ko birangiye, sinkanzwe nuko ibyanjye bigiye gutezwa, sinkanzwe nuko urushako runaniye, sinkanzwe nuko nabuze urubyaro, sinkanzwe n'aba bampagurukiye. Aravuga ngo have wabwoba we, namaramaje kujya kubaza, namaramaje kubaziye, namaramaje gusenga, namaramaje kuganira n'Imana. Icyama ukamara amaso. Ngo Yesaya yahise asubira yirukanka, arangije uzi ukuntu yavuze, karamubwiye ngo Imana ikongera igihe cyo kubaho. Imana irambwiye ngo ikongera igihe cy'ubuzima, ikongera igihe cyo gukora, ikongera igihe cyo kubaho, ikongereye igihe. Nubwo wari wakincamugongo, ariko Imana irambwiye ngo ikongereye igihe. Aho abantu badashaka, aho babona birangiye, aho ngaho niho ubonye Imana. Amen, amen. Babona ko birangiye, aho niho ubonye Imana. Hari undi mugabo nakunze ngo Imana yigeze ijyana mu mwuka rimwe, ngo irangije iramwereka ati ariko witegereje iki muri kiriya kibaya? Arangije avuga ngo nitegereje amagufwa yumye. Havuga ngo nitegereje amagufwa yumye. Havuga ngo mbese byashoboka ko ari amagufwa yumye yagira ubuzima? Havuga ngo bizwi nawe mwami. Hari igihe Imana ivuga ngo hari ikintu igukoreye, ukabona na amagufwa yumye, ukabona byanze, ukabona mu kazi byanze. Haleluya. Hari kandi ngo bizwi nawe mwami, niwe ugira icurema, niwe ugira icurema ukagikomeza, niwe ugira icuhindura, niweho gaciro kanje, niweho jambo ryanje, niweho mbaraga zanje, eregura imbabazi zanje, niweho mwambaro nezerwa, nambara nkanezerwa. Ngo uyu mugabo abivuga ashize amanga. Imana irangije amubwira ngo ngahanurira ayo magufwa. Haleluya. Tugiye kuvuga ngo hanurira ubuzima bwawe, hanurira icyo ukora, hanurira business yawe, hanurira abana bawe, hanurira urugo rwawe, hanurira umuryango wawe. Bizari byaranze, wabonaga bimeze nk'amagufwa yumye, ariko aka kanya kiri imbaraga zo guhanura. Amen. Ngo arangije arahanura, ngo hajeho inyama, hazaho imitsi, ngo biremera. Ariko arangije abwira Uwiteka ngo nubwo wabivuze nkabikora bigakunda, byabaye imirambo.
hari igihe Imana ivuga ku buzima bwawe ukabona ibimenyetso ko yavuganye nawe. Hari igihe Imana ivuga ku bukobwa bwawe ukabona ibimenyetso. Hari igihe Imana ivuga muri business. Hari igihe Imana ivuga ku kazi. Hari igihe Imana ivuga ku burwayi. Hari igihe Imana ivuga ku rubyaro ukabona koko ni Imana yavuze. Ntibibuja. Arangije avuga ngo ngaho ugiye guhamagara umuyaga w'impande enye z'isi winjire muri iyo mirambo. Imana yambwiye ngo senga ushize wamanga, ntabwo bufite uhamagara imigisha y'impande enye z'isi nayo irakumvira kwitaba. Amen. Ibyo wabonaga byanze Imana irambwiye ngo kenyera kigabo kuko ije kukurwanirira. Uri intwari Imana igiye kurwanisha. Imana igiye kukwihesherezaho icyubahiro. Imana ikoze ibikomeye ibyo abantu babona bitakunda, ibyo abantu babona byarangiye. Aho ngaho niho Imana ikuzamuriye, aho ngaho niho Imana ikuvuzeho, aho ngaho niho Imana yiheshereje icyubahiro. Amen, amen. Sante Baba. Esiteri we yigeze asengana na bene wabo. Arangije gusengana na bene wabo avuga ijambo rikomeye. Yabwiye Morodekayi aramubwira tumva rero. Morodekayi nawe abwiye Esiteri aramubwira tumva rero, weho nubwo wamfasha gusenga nawe utamfasha nta kizabuza Abayuda kugira uti Tabarwa. haleluya. Bagufasha gusenga, batagufasha gusenga, bakubwira ibyiza batabikubwira. Imana irambwiye ngo nta kiri bukuze gutabagwa mama, nta kiri bukuze gutabagwa mushiki wanjye, nta kibuze gutabagwa papa wabonaga byanze. Imana irambwiye ngo hari ikintu ikoze. Amen. Babikore bagufasha gusenga ntibagufasha, nuko Imana imbwiye ngo hari ikintu ikoze gikomeye cyane. Babyakire ntibabyakire, hari ikintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Ndumva nuzuye imbaraga z'Imana, ndumva kakanya muri nge hari ikintu Imana igiye gukora. Wikangwa n'ibyo ngibyo, wikangwa nabo ngabo bakuzaniye incamugongo, wikangwa nabo ngabo bakwereka ko byarangiye, wikangwa nabo ngabo bakwereka ko nta garuriro, wikangwa nabo ngabo bakwereka ko nta rugo, wikangwa nabo ngabo. Oya, wikangwa nabyo. Ariko se aba bari kugutera ubwoba ni ibiremwa uje kukugwanirira, ukuntumyeho, uguhagurukije, ukugarutseho niwe muremyi wawe. Hallelujah. Niwe muremyi wawe. Amen. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ukuntumyeho, uguhagurukije, ugiye kugukoresha niwe muremyi wawe. Ibindi bikugwanya byose ni ibiremwa. Ubwo se ugwaniriwe n'umuremyi ninde wagukanga? Ninde wagukanga? Wigira ubwoba. Mana yambwiye ngo wigira ubwoba bije guhagararana nawe. Wigira ubwoba bije kugendana nawe. Wigira ubwoba. Wigira ubwoba. Wibona ko urugo rwawe rwarangiye, Imana irambwiye ngo irarwubatse. Wabonaga urwaye wabwa ati byaranze bari bazi kutazakira. Imana irambwiye ngo niwakira ubuzima. Imana igukuye ku gisasiro. Imana irengera urubyaro rwawe. Yewe wabuze urubyaro. Imana irambwiye ngo niwakira urubyaro. Yewe wabuze urushako. Imana irambwiye ngo niwakira urushako. Wewe wambu wagaciro, wewe wanyazwe ibyawe. Imana irambwiye ngo ntabwo ariko bizahora. Tutahibe kontuye mene dota kubategereje umwami Imana. Uyu mugabo Yesaya azana incamugongo haravuga ngo ragira ibyawe, bazi ko bisohotsemo, bazi ko ugiye gupfa, bazi ko isi yakwikaragiyeho, bazi ko byarangiye. Hari Imana irambwiye ngo irirahiriye, ivuganye nawe ngo irirahiriye, ivuganye nawe ngo hari ibyiremye, ivuganye nawe ngo hari ibyikoze, ivuganye nawe ngo hari ikigukore muri uyu mugoroba. Kwita ari kuyandike ngo Imana irirahiriye. Nubwo bakubwiye incamugongo, Imana irambwiye ngo irirahiriye. Uyu mugabo yegera ivure, yibutse Imana, kandi yabwira ngo wibuke. Haleluya. Hari umuntu umwe bitaga Dorokasi, ngo igihe cyarageze arataha arasinzira, ngo ariko abantu yadoderaga impuzu, abantu yadoderaga imyambaro, ngo bararira. Haleluya. Tuvuga cyane ngo bararira, ngo barangirije kurira, bibutse Imana imirimo ya Dorokasi, bibutse Imana imirimo. Ni Dorokasi ni Tabita ngiraho. Namwe.
Kapitani byose Dorcas. urumva ngo noneho bibutse Imana ibyo yabakoreye byose ngo Imana irongera iramubasubiza. Imana irambwiye ngo kubwo kuyibutsa imirimo, kubwo kwibutsa icyo yavuganye nawe, kuko kwibutsa ibyo yagusezeranije, Imana irambwiye ngo hari ibyo izuye, hari ibyo ihaye ubuzima, hari ibyo ihaye ishusho. Ntigeze nsoma ijambo rikomeye Zaburi 46:15 kagera 17 haravuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza ngo abanyanga nibakireba bamware, havuga ngo wabikora waba untabaye umaze umubabaro. Uyu mugabo Dawidi yari mu ishyamba, uyu mugabo Dawidi yari yarateshejwe agaciro, uyu mugabo Dawidi nta muntu wari umuzi, uyu mugabo Dawidi nta mahirwe yahabwaga, uyu mugabo Dawidi Imana yohereje umuntu kwase agiye kwimika bamushidikanyaho, baravuga ngo ahari hari agahererezi, aho ngaho bagushidikanyaho, aho ngaho babona kudakwiye, aho ngaho ni Imana igize ikikora, aho ngaho ni Imana ikuzamuriye, aho ngaho ni Imana ikwimikiye, aho ngaho wabonaga byanze. Kwa Dawidi ngo hari abantu bari barihise bakuru be. Icyo Dawidi yari yarize kubaha Imana no kurwana n'inyamaswa. Imana irambwiye ngo nubwo uri kurwana n'inyamaswa abantu, ukagwana n'inyamaswa bigeragezwa, irambwiye ngo iyagutije imbaraga muri bya bihe, iyakurwaniriye muri bya bihe, iyakoze bya bindi, niyo ikiri ku ngoma. Ndumva Imana muri byavuze ngo nukuri aba ku ngoma, itagira amatora, itagira undi yiyamamariza, udakugwa ku ngoma, uharanira icyubahiro cye. Yigeze abwira Mose ambwira ngo nukuri jya kwa Farawo, we na Aroni amubwira ngo mwumbwirira ndekurira ubwoko. Farawo Mose aravuga ngo mbese ko uyu muntu muzi, ko nabaye we muzi, ndavuga ko ari induntumye. Haleluya. Hari igihe uba mu kigeragezo cyane, hari igihe utinda mu kigeragezo cyane, ukumva ko byarangiye, ukumva ko Farawo atakugwa ku ngoma, ukumva ko Farawo ntawamuvuguruza. ari Imana irambwiye ngo wikangwa na Farawo, wikangwa no kwirahira kwa Farawo. Uzi ukuntu yavuze ngo ndavuga ko ari Imana yamubwira ngo genda umubwire ngo nshoboye byose. Imana irambwiye ngo ishoboye byose ku buzima bwawe, ishoboye byose muri byo wabonaga bya, ishoboye byose muri ayo makuba, ishoboye byose kuri uwo musozi, ishoboye byose muri ako kazi, ishoboye byose muri urwo rugo, ishoboye byose muko, ishoboye byose yewe urwaye, ishoboye byose yewe uri mu nzu y'imbohe, ishoboye byose. Arongera yivuga muri indi zina rya kabiri, aravuga ngo ndi Arufa na Omega, nditangiriro mu ntambara, kandi ni nanjye uzabiherezo ndangiza izo ntambara. Haleluya. Imana irambwiye ngo izo ntambara uzitangira yagushoboje mu mbaraga, ngo kandi ni nayo ifite iherezo ry'izo ntambara wari kurwana. Irya gatatu, burari abagabo twikangata mu ngo zacu, tukabwira abadamu n'abantu uretse sha ngo muraje ngo mugiye kumbona uwondi we. Imana ibwira Farawo, ibwira Mose ngo nabwire Farawo ngo none hagiye kubona iyo Mana iyo ariyo, igihe yabasuzuguriye, igihe yagutesheje agaciro, igihe wamburiwe ijambo, Imana igaragaje iyo ariyo ku buzima bwawe. Totayibe contre meni dotayine. Yo arangije aramubwira, Imana ibwira Mose na Aroni, ibwira Mose amubwira ngo mwene Saroni, Farawo nababaza igitangaza, ubwire mwene Saroni ashira iyo nkoni hasi, ngo iyo nkoni irahinduka iki, inzoka irabamo igitangaza. Aba bagabo barabikoze, abapfumu n'abarozi nabo barabigana. Turi gusenga muri iyi minsi, abapagani bakatwigana. Turi gusenga muri iyi minsi, abarozi bakatwigana. Turi gusenga muri iyi minsi, ibibi bikatwigana. Ariko dore itandukaniro ry'abera. Imana irambwiye ngo itandukaniro ry'abera rigiye kugaragara. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Ngo arangije kubikora nabo babikoze, Mose arababara, ngo ariko ako kanya ya nkoni ya Aroni na Mose ngo itangira gutoragura imbaraga zabo zose. Izo nkoni zabo mbonye imbaraga z'Imana zikumanukira, mbonye imbaraga z'Imana zifata iz'abarozi, mbonye imbaraga z'Imana zifata ibyakugwanyaga, mbonye imbaraga z'Imana zifata ibyaguhagurukiye byose. Amen. Ndumva Imana. Haleluya. Ndumva Imana. Amen. Ngo babikoze bagira ngo urugamba rurarangiye. Imana iteza ibibugu, amasoko ahinduka amaraso. Farawo arangije abwira Mose na Aroni, arababwira ngo mva rero ngo munyingingire iyo Mana yanyu,
nanjye abo bwoko ndaburekura. Ni ukuri hari igihe amakuba aza kubaguhiga barangiza bakemera kusenga, bakemera kusenga bakabyemera umunsi umwe, ariko barangiza bakagukurikira. Imana irambwiye ngo Farawo yakurekuye igice, Farawo akurekura uruhande rumwe, Farawo yakurekuye ushingirwa, hari kugeze mu rugo afata amahoro. Farawo yakurekuye mu rubyaro, hariko abana babibirara. Farawo yarakurekuye ariko ntiyakurekuye wese, ngo yerekuye ababisirayeli ibice. Mose na Aroni barababara bongera babyereka Imana. Imana irambwiye ngo yabonye agasuzuguro bagusuzuguye, yabonye umubabaro wawe, none ahiramanutse, none ahirabikoze, none ahiragutabaye, none ikubereye ku rugamba. Imana irambwiye ngo ibonye umubabaro Farawo yaguteye, ibonye umubabaro. Mana ishimwe cyane. Amen. Imana irambwiye ngo ibonye umubabaro. Irangije kubona umubabaro wabo. Ngo Imana irangije ibwira Mose ngo gira ubwire mwene Saroni yongera ashira agakoni hasi. Ngo agashize hasi nicyo gitangaza kwa Farawo cyemewe, nta kindi gitangaza. Ntabwo bemejwe nuko dusenga. Imana irambwiye ngo ntabanze kwemera kuse, banga kwemera kubana n'Imana. Imana irambwiye ngo niwakira inkoni y'igitangaza, niwakira inkoni yo gukubita ibyari bikubabaje, niwakira inkoni kwambutsa. Haleluya. Bura hari umugabo nje nkunda ngo Yesu, ngo hari ngo cageze yikoreye umusaraba, inshuti irangiriza kumutwaza umusaraba. Imana irambwiye ngo ikuremeye ugutwaza uwo musaraba. Imana irambwiye ngo ikuremeye umuntu kumva. Imana irambwiye ngo ikuremeye umuntu ukwiye mu kigeragezo wari urimo. Tuvuge cyane ngo amen. Hari n'undi muntu bitaga Bowazi na Rusi, ngo nabo bari inyuma bahumba abandi babereho neza. Imana ibaremera Bowazi. Imana irambwiye ngo iragutunguye, ikuremeye Bowazi. Imana irambwiye ngo kuzima bwawe uratunguranye. Imana irambwiye ngo waruryamye igihe kirekire kugisasirira guhagurukije. Imana irambwiye ngo irakubakiye. Yewe mukobwa, Imana irambwiye ngo niwakira igikundiro. Wari ufite ubwiza bw'isi ariko ntiwari ufite igikundiro cy'ijuru. Imana irambwiye ngo none ahangaha uyu mwaka utararangira niwakire gukora ubukwe, niwakire kurambagizwa bikemera. Yewe wavuga ngo barasi, Imana irambwiye ngo icizo nzingo kunda yawe. Imana irambwiye ngo mu rugo rwawe niwakira amahoro. Imana irambwiye ngo irakuburaniye, ihagurukije ingabo none nije kukurwanirira. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Mbonye Imana ikubera intwaro ikomeye ugiye kurwanisha mu babisha bawe. Amen. Urakoze cyane mukozi w'Imana. Murakoze cyane namwe. Imana niguha umugisha mwinshi cyane. Ndawakiriye. Iki Imana yakubwiye ubwo urumva ko ugishoje Cyane. Kandi nukuri tugusabiye umugisha. Ndawakiriye. Imana ishimwe cyane. Amen. Namwe mudukurikira turabashimira kandi Imana nibaha umugisha. Mwege mwakanze subscribe ku Muremyi TV no kubyizerwa TV. Tubasabiye umugisha namwe kugira ngo mujye mutureba, mudutere inkunga ya subscribe. Niyo tubasaba, nta yindi, ntabwo tubasaba amafaranga, turabasaba inkunga yo kudukorera subscribe kugira ngo dufatanye kwamamaza ubutumwa bwiza, kuko nibyo bikwiriye muri iyi minsi. Reka dushimire n'umukozi w'Imana watwemereye akaduha kuba twabwira abantu b'Imana ubutumwa bwiza n'icyo Imana ibashakaho. Reka tumushimire, reka tumusabe rero niba nta kindi yibagiwe akitubwire, niba nta nacyo noneho aduhe nimero ze ku buryo bamwe abazamukenera bamuhamagare. Birashoboka ko hari baguhamagara bagukeneye ubasengere, hari abaruhijwe, hari abarwayi, noneho izo nimero ukaba wazibaha bakabona uko bakubona. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Nta kindi nuko nababwiraga ko Imana yabantumyeho ko ntukangwe n'inshamugongo. Uwakweretse ko byarangiye niwe ugarukanye inkuru nziza. Amen. Abakwifuza ko twasengana ndahari, nicyo nahamagariwe kandi nicyo mpagurukirijwe muri iyi minsi. Nimero yanjye bambonaho ni uguteranya 250 79 86 19 5 4 2. Imana ibaha umugisha. Murakoze. Dusengera Imana. Imana y'amahoro, Imana itabaye ubwoko bwayo, Imana yambukije ubwoko bwayo,
imana yubatse ingo, imana irengeye igihugu cyacu, imana y'amahoro, imana itwitayeho, imana yitaye ku murimo wayo, imana ije kubaka umurimo wayo, imana ihagurukije ubwoko bwayo. Turagushimye. Ababyeyi babonaga bimeze nk'amagufwa yumye, babonaga byanze, abakobwa babonaga byanze, abagabo babonaga byanze. Yo, twabwiwe inshamugongo, abakaduhembuye baradukomeretsa, ariko turakubonye, uratwomoye, utubereye isoko ngari, utubereye umutsima udutera imbaraga, yo utubereye umwambaro. Yo, urakoze papa, urakoze gutugiriye neza. Urakoze gushigikiye ubwoko bwawe, urakoze bwo wabonye gutaka kwabera, urakoze bwo buri mwe wese mu ruhande rwe umubereye intwaro agwanisha muri iyi minsi. Amen.